Uyu mugabo n'umugore ngo mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere baraye mu ijoro ry'abagabo ariko bisomera ku kigage muri aka gace ko mu Njamena ahani mu murenge wa Gatenga aho barinyweraga hakaba hazwi nko ku isi ya cyenda gusa ngo bajya kuruhuka mu masaha y'ijoro ngo barara batera akabariro ariko uyu mugore ngo yari afite umwana w'uruhinja w'amezi agera kuri atatu bityo ngo baramuryamira mu gitondo cya kare babyutse basanga uyu muziranenge yamaze kwitaba Imana kare aya makuru dukesha abaturage batuye muri aka gace babigarukagaho muri ubu buryo n'umudamu muri make namenye amakuru yuko umwana yitabye Imana yarasambanye n'umugabo wamuryamiye ariko twaje gufata n'umuntu bari bararanye hari mu gitondo ari indaya ikibazo rwahageze mu gitondo nk'abantu bashinzwe umutekano wa kumanywa baraduhamagaza ati hari umudamu umaze umwana we amaze gupfa tumaze kuhagera noneho ubwo ngubwo batubwiye ngo agiye kugura ikigage ngo asanga umwana arapfuye ariko uwitwa Senkisa aravuga ngo hari umugabo ngo waharaye ngo noneho ngo ashobore kuba yaryamiye uwo mwana kubera ko uriya mugore ngo akore umwuga w'uburaya n'uwo mwana hari amakuru yafatikaga hano hepfo avuga yuko ngo yajyaga amusiga mu nzu ngo akajya kuraya usanga byabaye ariko ura mugore atashye yasinze n'ura mugabo ataha yasinze ahenye bariryamira barigaragura bakora ibyo bakora ariko nibamenye by'umwana uko byamubayeho bashiduka basanga yapfa ngo aragize ubwoba rero abuze uko abivuga arasohoka ajya kwigurira ikigage arinywera arangije ntiyavuga yuko umwana wapfuye kandi ikigaragara uriya mwana bamuryamiye rwose aba baturage ariko n'ubundi baravuga ko uyu mubyeyi atitaga ku mwana we kudore ko hari n'igihe yamutaga mu nzu akajya kwinywera kwa manyinya umwana nta wundi muntu basigaranye igikorwa nuko yamusigaga mu nzu akigendera akajya kwinywera noneho akarara mu nzu wenyine uwo mwana urwego rw'ubugenzacyaha RIB polisi inzego z'ibanze bose bari baje ahabereye ibi byago ariko ubwo umunyamakuru wa BTN TV yifuzaga kuvugisha uwungirije mu kagari ka Gatenga ntabwo byigeze bidushobokera kuko ntabwo twigeze tumenya ahantu yanyuze tunageze ku biro by'aka kagari nabwo dusanga nta muyobozi n'umwe uhari ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga habereye ibi byago uyu mugabo ndetse n'uyu mugore bivuga ko baryamiye umwana mu gihe bateraga akabariro umwana akita w'Imana bose bari bamaze gutabwa muri yombi mu gihe uyu murambo wa nyakwigendera wari ujyanywe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru ngo abe bafatwa ibimenyetso bya gihanga amenyekane neza icyaba cyahitanye nyakwigendera Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Akarengane dufite nuko twarenganurwa kuko ubutaka twaburazwe n'ababyeyi akaba ari wo murage baduhaye akaba ari ntaho bari kuduhereza aba baturage barira yo kwarika biganjemo abatuye mu kagari ka Mahoro gaherereye mu murenge wa Mimuri bavuga ko ngo batungwe no kubona ibaruwa ibasaba gusarura imyaka yabo ndetse ngo bagahagarara no guhinga imirima yabo bitewe nuko ngo bahinze mu kwa leta nyamara bamwe mu baturage bavukiye muri aka gace bakavuga ko ngo aya masambu batangiye kuyabyaza umusaruro guhera muri 76 dore ko banemeza ko ngo bayafitiye ibyangombwa by'ubutaka bahawe n'ubuyobozi Karindwi gatandatu niho badukatiye amasambu gapizana barayaduha turayatura ayo masambu kugira ngo aba yacu ni ukuba twayahawe na leta bagadupimira pezana ari iduhaye ikongera ikaduha naho gutera amashamba bakomeza bibaza ukuntu ubu butaka babuherewe ibyangombwa n'ubuyobozi ariko nanone akaba aribo bari gusubira inyuma bakabubakuramo ibikomeza kubashyira mu rujijo njye bityo cyangombwa naguze muri cyamunara ari urukiko rutejeje umuntu muri cyamunara mbigura muri cyamunara icyifuzo cyanjye nuko naguze iryo shamba muri cyamunara kandi byemewe na leta none bakaba bari kuhankura kandi naraguze muri cyamunara cyari kurukiko nimba rudafite ububasha bwari bufite babukuyeho icyifuzo rero nuko narengo nugwa kubera kuko nge naguze mu bye ubwo butaka byemewe n'amategeko none ukaba bari kubankura
kandi naraguze muri cyamunara. Ibi kandi ngo mu gihe byakomeza gutya babona bishobora kuzateza amakimbirane bitewe nuko ngo habari kubakura ngo kera ngo hahoze ari mu manegeka ariko ngo bagafasha bagenzi babo bakabaguranira ubundi bakabaha aho gutura hagezweho ariko kuri ubu bakavuga ko mu gihe nabo bari kuhabakura bashobora nabo gusubira inyuma bakaka imirima yabo abo bari baraguraniye ibyo bavuga ko ngo bishobora guteza amakimbirane. Nyuma y'intambara nyuma ya 1994 harabaje bajya gutura hejuru hariya uko habonye ku musozi bajya kubaka yamazu noneho leta ikavuga ngo nibave mu manegeka nibashaka abantu babaguranire babaguranire babonaho gutura bature ahantu heza bave mu manegeka nkanje mfite nk'abantu nka bane nahaye ku isambu yanjye bava mu manegeka bampira ayo mashyamba ubwo ayo mashyamba yari ku ruhande rwanjye ariko aho nabahaye uburenganzira bafite ibyangombwa leta bahaye ibyangombwa jewe ariko aho nabaguraniye niho bari kunyaka ubwo rero nkatekereza ntese uwo niba hatwara babandi naguraniye nta kibazo nanjye ndagira ikibazo kuko niho nacungiraga ubwo rero sinzi hari nabandi bafite ibibazo nk'ibyo wende imyumvire simwe ariko ndumva hari giye byatera ikibazo mu baturage kuvuga ngo nawe noneho mvira mu byanjye genda usange leta inkuye aho wari wampaye rwose iyo mpungenge nayirahari. Aba baturage bose icyifuzo bahuriyeho ni kimwe dore ko ngo basaba ko inzego z'ubuyobozi zitandukanye zabavuganira ubundi ngo bakareka gukomeza gukurwa mu byabo. Icyifuzo turavuga yuko leta yatugirira ubuvugizi kuko turi kurengana turi gukurwa mu byacu ari nta herezo dufite twebwe muri uyu murenge wa Bimuri ntayo dufite. Icyifuzo dufite ni uko baduha uburenganzira ubutaka bwacu tukaguma tukabukoresha nk'uko twari tubusangamo. Ibaruwa ihagarika abo baturage tunafitiye kopi igaragaza ko bari bayandikiwe n'ikigo gishinzwe amashyamba mu Rwanda ariko bakabinyuza ku buyobozi bw'aka karere ndetse bakanabasaba kubikurikirana akaba ariyo mpamvu mu kumenya byinshi kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi w'aka karere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzague ubundi agisubiza agira ati abaturage banze batwegere tumenye neza koko ikibazo niba koko ari umuturage runaka wandikiwe n'ikigo gishinzwe amashyamba bamubwira ko ava mu ishyamba yari asanzwe akoresha kandi anarifitiye icyangombwa. Niyo mpamvu rero mvuga ngo uburyo bwa mbere bwo kubahumuriza ni uko bakwegeye ubuyobozi bw'akagari ubuyobozi bw'umurenge noneho bakabafasha kugira ngo icyo kibazo karebwe umurongo cyahabwa. Bamwe muri abo baturage bagaragaza ko ubuzima bwabo bwose bwa buri munsi bushingiye kuri iyi mirima bashaka kubaka bakavuga ko mu gihe baba bayibatse bataza amaherezo y'ubuzima bwabo akaba ariyo mpamvu bakomeje gutakambira inzego z'ubuyobozi zitandukanye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Nyagatare. Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ku bufatanye n'ishuri ry'imyuga Mandate CC batumiye ababyeyi kugira ngo babafashe gukundisha abana babo amashuri y'imyuga y'ubumenyingiro. Ni mu gikorwa cyari kigamije kugaragariza ababyeyi uko abana babo biga imyuga bashyira mu bikorwa ubumenyingiro bamaze igihe kinini biga. Umuyobozi w'ishuri rya Mandate CC riherereye mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango Dangamira Gilbert avuga ko ngo umubare munini w'abanyeshuri biga mu mashuri y'imyuga ndetse n'ubumenyingiro. Ababyeyi ubusanzwe bamenyereye ko abana babo biga amasomo rusange. Iyo urebye aho igihugu cyacu kiriho cyerekeza, urebye n'ibindi bihugu byateye imbere, ikintu cyitwa imyuga niyo mu by'ukuri ituma igihugu cyihuta mu iterambere. Urabizi yuko leta yifuza ko 60% by'abanyeshuri bajya mu mashuri. Umwe mu babyeyi bafite abana biga aya masomo y'ubumenyingiro, Byiringiro Francois, avuga ko ngo yatunguwe no kubona ubumenyi abana babo bafite mashami yose bahise. Avuga ko ngo abenshi bari bazi ko akazi k'ubufundi gakorwa n'abantu batize, ariko uyu munsi dusanga ko ngo ababyigiye ari bafite amahirwe menshi yo kugira akazi. Ikibazo rero warumbaje kigendanye n'impungenge ku babyeyi cyangwa se ku bana bibaze se ibintu by'imyuga bimeze bite, ni uguta umwanya, ni ukuba umwana yabuze icyo akora, ntabwo ariko bimeze. Imyuga y'iki gihe cyangwa se imyuga igezweho muri iki gihe igendanye n'ikoranabuhanga. Nk'uko mubibona duhereye ku buzima tubaho bwa buri munsi, ibintu byose dukoresha byinshi ntabwo hari nka 90%
bigendanye n'ikoranabuhanga rigendanye n'imyuga. Dufashe urugero byerekeranye n'ubwubatsi. Abantu bari bazi ko umuntu w'umufundi uri hariya wubaka ari umuntu ubyigira ku muhanda, akaza agafata akaza akabanza kuba umuyedi, nyuma akamenyera uko bubaka, nyuma bikazarangira abaye umwubatsi. Ubu rero siko bimeze. Umunyeshuri witwitonze Clemence wiga mu mwaka wa gatandatu mu ishami ry'amashanyarazi avuga ko ngo napfunwe bimutera zo kurira inkingi y'amashanyarazi nk'uko bamwe babitekerezaga mbere. Avuga ko ngo afite inzozi zo gukora mu bigo bikomeye zifite ingufu z'amashanyarazi. Iyo ukora byongera bwa bumenyi bwawe ku rwego ukeneye hano hanze ku isoko. Then nyine workshop ikintu dufasha ni ukwihugura, kwimenyereza uwo mwuga, kandi usibye naho gusa uko biri workshop aba ari ingenzi ku mwuga. Biriya bintu naberetse nkabura ubwirinzi bwose, ibintu biri modern buba bukenewemo, ntabwo ari ngombwa yuko wenda n'abahora mu kigo handi runaka gusa nanone muri icyo kigo biba bikeneye ko nk'ubwirinzi mwabonye buriya hari uburyo umuntu atambuka yasoneye ikavuga ufite nk'urwo ruganda iyo kampani, ntabwo uvuze ati ntabwo nshaka ko hari umuntu ugera mu ruganda rwanjye iki gihe, bivuze yuko umuntu uzajya uhagera hari ikindi kintu aba ashaka. Umuyobozi w'ishami ry'uburezi mu karere ka Ruhango Mugabe Aimable aganira n'itangazamakuru yavuze ko ngo mu bigo by'amashuri biherereye muri aka karere ka Ruhango byinshi ntibyigisha umwuga w'ubumenyi ngiro. Avuga ko ngo nubwo bimeze bityo ngo ntabwo twavuga ko tumaze kugera aho twifuza kujya, ahubwo avuga ko ngo hakiri urugendo runini. Dufite abanyeshuri 9,576 biga mu mashuri y'imyuga n'ubumenyi ngiro, ugereranyije n'6,644 biga mu mashuri y'ubumenyi rusange. Urumva rero ko dukurikije icyerekezo cy'igihugu cy'uko tugomba kugira 60% by'abanyeshuri biga ubumenyi ngiro tugisatiriye umusozo. Hari abaturage bagifite iyi myumvire, ariko njyewe nababwira ko iyi myumvire rwose atari yo, ahubwo TVET ikwiye kwiga n'umwana w'umuhanga kurusha abandi, kuko dukeneye niba dukeneye umuntu ukora muri hoteli agomba kuba ari umuhanga kuko Imibare itangwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango igaragaza ko mu mirenge 9 igize aka karere abarizwa amashuri y'ubumenyingiro agera kuri 17, akaba yigamo abanyeshuri 9,576 gihe ngo abandi biga mu mashuri y'ubumenyi rusange saga 600,000. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, aha ni mu karere ka Ruhango, ndi mu murenge wa Byimana, ndi mu ntara y'Amajyepfo.